mivuriro Eva Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Eva Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracyemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Eva Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Eva Life bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate Je narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse nabifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho waba uherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugera kuko bakorana na company zitwara ibicuruzwa Everlife icyizere cy'ubuzima nababwiye ko twamaze kwinjira muri za chapitre zirenze intekerezo za muntu murabizi ku intego y'ikiganiro inzu y'ibitabo no kumva iby'amatwi yacu abatarumva ikiganiro inzu y'ibitabo dusoma ibitabo byose ibyo twemera ibyo tutemera ibyo dushyigikiye ibyo tudashyigikiye nta mupaka tugira ahangaha buri gitabo cyose burya ntikibura isomo kigusigira niyo mpamvu tutavangura niba rero wariyemeje kumva ikiganiro inzu y'ibitabo ikiganiro nk'iki ngiki ugomba kuba witeguye kumva bimwe mu bitekerezo binaryana mu matwi ibimora mbisubiramo beraka kenshi ibitekerezo byinshi byandikwa n'abantu batandukanye hari igihe bidahuye n'ibyo twizera cyane cyane nk'ibitekerezo bishingiye kuyoboka mana cyangwa se ibindi bitekerezo bitandukanye bya bishingiye kuri politike ubuzima bwa buri munsi n'ibindi bitandukanye iki bitabo rero bidufasha no gusobanukirwa kamenya ko nibyo utemera nabyo bibaho nibyo udashyigikiye nabyo bibaho kamenya inkomoko yabyo n'uburyo ukwiye kubyitwaramo nicyo ngiki bitabo bidufasha no kutumurikira no kudufungura amaso no kudukangura twubahe rero ibitabo uyu munsi rero ngiye gusubiza wambajije impamvu abantu barinda basaza bagikururwa n'amabere y'abagore usanga umusaza w'imyaka ya za 80 aracyabona amabere y'abagore agashiduka ibingibi ntabwo ari ubwa mbere mbivuzeho nabwiye ko ari ibintu bihera mu bwana mu buryo bwa kamere nababwiye ko urukundo rugaragarira mu bintu bibiri hari ibiryo no guhuza ibitsina ahandi urukundo rusigaye wenda rugaragarira hatari aho ngaho mvuze haruguru ahagiye hahimaga n'abantu ariko mu buryo bwa kamere urukundo cyangwa se mbivuze mu buryo bakumvikana neza kurushaho gukundanamo cyangwa se kubanamo bigaragarira mu bintu bibiri ari byo ibiryo no guhuza ibitsina burya binafitanye isano mu buryo bumwe cyangwa ubundi hakabanza ibiryo rero guhuza ibitsina bikaza nyuma urugero rwa hafi naguha ni nko mu kuvuka k'umwana iyo umwana avutse muri kamere yo kubanamo nababwiraga haruguru ikintu cya mbere ahita akora ni ukonka abanza kurya mashereka ni ibiryo by'umwana iby'ibitsina biza bitinzeho rwose umwana agize nk'imyaka nka 13 14 15 gutyo uretse ko muri ibi bihe ibintu byahindutse kandi n'ibitewe n'imibereho igezweho ibiribwa by'ibituburano n'ibindi ntarondora umwana asigaye ajya nko mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu imyaka ikiri mike rwose ugasanga akana k'agakobwa k'imyaka 9 gatangiye kujya mu mihango cyangwa se agahungu gatangiye kwiroteraho ku myaka 9 cyangwa 10 niba rero mu bijyanye n'urukundo mu bijyanye no kubanamo mu buryo bwa kamere ikibanza ari ibiryo iby'ibitsina bikaza nyuma kandi ibiryo bya mbere umwana akabibona abihawe na nyina binyuze mu konka cyo ni ikintu rero gita kigaragaza ishingiro ryo gukunda amabere urukundo rw'umwana kuri nyina rugwikora cyane cyagihe aba ari kumwonsa hari umuhanga twigeze kuganira
atubwira ko urukundo rw'umwana kuri nyina ari ibintu byikora mu gihe urukundo rw'umwana kuri se ari ibyo papa akora. Urukundo rw'umwana rwo kuri nyina byikora gute? Akenshi bitangira cyagihe umwana bari konka. Gusa nabwo biherera aho ngaho, ari izindi mpamvu wenda ariko nazo zishamikira cyane kuri iyo ngiyo nasobanuraga haruguru, nazo ni impamvu zituma umuntu niyakuze akomeza gukunda amabere kugeza no mu masaziro. Impamvu naheraho ikaba ari nayo shingiro ituma abagabo bakomeza gukunda amabere y'abagore kugeza no mu masaziro, hari ugucikiriza konka imburagihe. Burya kimwe mu bintu bizakwereka ko umwana yacikirije ibere imburagihe harimo kurya urutoki cyangwa se konka intoki. Kuri umwana aba anyunguta intoki, burya bigaragaza ko umwana afite igikomere yatewe no gucikiriza ibere imburagihe, cyangwa se afite igikomere cyo kutabona urukundo ruhagije rwa kibyeyi by'umwihariko ruturuka kuri nyina. Indi mpamvu nayo ishobora kubibitera, hari ubushakashatsi bwagaragaje ko hari imisemburo y'akanyamuneza ivuburwa mu mubiri w'umwana iyo ari konka. Kwakunda bari gukurura ibere, hari imisemburo ivuburwa n'imisemburo y'urugwiro, imisemburo y'urukundo, imisemburo ituma yumva aguwe neza. Niyo mpamvu y'umwana ahangayitse nyina akamushyira ku ibere, wa muhangayiko yari afite uhita ushira, biterwa n'iyo misemburo rero y'akanyamuneza. Iyo umwana adatuje nyina akamushyira ku ibere, ako kanya rwose ahita atangira gutuza. Niyo mpamvu muzabona abana benshi bakunze gusinzirira ku ibere. Yari konka iyo misemburo y'akanyamuneza iravuburwa, none hakaruhuka ikamusunikira rero kurisinziriraho. Iyo mwana rero akuwe ku ibere imburagihe, yageze mu buzima busanzwe agahura n'ibimugora, agahura n'ibimuhangayikisha cyangwa se ibituma yiyumva nabi, akumbura wa munyenga yajyaga yumva igihe yabaga ari konka, akumbura ka kanyamuneza yajyaga yumva igihe yabaga ari konka. Kubera ko rero ntabera kibona, ajya kuruhukiraho ibimugoye ahita ashaka ibirisimbura. Kimworohera rero n'intoki, agahita atangira kujya yonka intoki zikamusimburira rya bere. Uzabicunge neza, abana benshi bonka intoki bakunze gusinzira bacometse urutoki mu kanwa, nk'uko na kera umwana yajyaga asinzira acometse imoko y'ibere mu kanwa ke. Hanyuma rero wa mwana wacu wakurikiranywe na bya bikomere, iyo amaze gukura na bya bikomere byo gucikiriza ibere imburagihe biramukurikirana, kandi na cya kindi yari yaravumbuye cyo kumusimburira imoko y'ibere biba bigoye ko yakomeza kukifashisha mu gihe abaye mukuru. Urumva iyo ubaye mukuru biragoye ko wakomeza konka intoki. Aho unyuze hose wonka intoki baguseka, nta muntu mukuru wonka intoki. Kugusekwa rero ntabwo bikuraho igikomere wagize ukiri muto cyo kutabasha konka bihagije cyangwa kutabona urukundo rwa kibyeyi ruhagije. Nabwiye ko ipfundo ry'urukundo rw'umwana na nyina ryirema cya gihe aba ari kumwonsa. Ibyo bikomere rero byacikirijwe imburagihe bikomeza kubana n'umwana no mu gukura kwe. Iyo rero atakibona uko yakonka intoki nk'umusimbura wa rya bere, ahita atangira kwiga ikindi kintu cyasimbura za ntoki. Icyoroshye rero kandi cyemewe gikoreshwa n'abantu bakuru nta kindi uretse itabi. Usanga abana benshi batagize amahirwe yo kubona urukundo ruhagije rw'ababyeyi babo, by'umwihariko umubyeyi w'umugore, ndetse n'abana benshi bacikirije ibere imburagihe uzasanga aribo bakunze gukura bakadukira gutumura itabi. N'ibikomere byo mu buto biba byarabakurikiranye. Itabi rero iyo riri mu kanwa ke riba rimeze neza nk'uko imoko y'ibere yabaga iri mu kanwa k'umwana akiri mutoya. Noneho uriya mwotsi w'itabi kurya ubunashyushye neza neza umeze nka ya mashere ku mwana yabaga kurura mu ibere rya nyina, nayo abashyushye. Akaniyongeraho rero na ya misemburo y'akanyamuneza ivuburwa mu gihe umwana ari konka, n'ubundi iyo misemburo niyo umwana uri konka intoki aba yumva, n'umuntu mukuru unywa itabi arayumva. Impamvu iyo misemburo ikomeza kuvuburwa ni uko igenzurwa n'igice cy'imikorere y'iby'ubwonko tutagenzura, kiriya nababwiye cya subconscious mind. Icyo gice tutagenzura rero nta nyurabwenge kigira, uko wakibeshya beshya kose cyo kigira ngo ni bya nyabyo kigatanga ibisubizo bya nyabyo. Ntacyo kiba kitayeho, amakuru kibonye niyo gifata nka ya nyayo, ntabwo gishyira mu gaciro nk'uko iki gice tugenzura kibikora. Niyo mpamvu uriya mwana wacu wamaze gukura igihe cyose ahuye n'ibimugoye bimuhangayikishije agakumbura ka kanyamuneza yakuraga mu ibere yacikirije akiri muto,
acomeka itabi mu kanwa agatumura akajijisha cya gice cya subconscious mind nacyo kikavubura ya misembure y'akanyamuneza nubundi yafuburwaga igihe yabaga ari konka ibere rya nyina. Icyo gice nubundi rero kibifata nkaho uwo mwana kiri kwibera. Nuko nguko bikora. Niyo yumvise gusinzira bitari gukunda neza arabanza gutumura itabi akabona gusinzira. Nkuko nakera yajyaga kwibera akarisinziriraho. Muri make itabi ryasimbuye ibere. Ibi binafitanye isano na kuriya bigoye ko umuntu yasinzira mu nda nta kirimo. Nabyo bitangirira mu buto kuri mwana asinzirira kwibere abamaze kugira amashereka ashyira mu nda bigaherekezwa rero na ya misembore y'akanyamuneza ivuburwa mu gihe umwana ari konka bikagendera rimwe agahita asinzira. Niyo umaze gukura nabyo biragukurikirana. Niyo mpamvu babigoye ko wasinzira mu gifu nta kintu kirimo. Imaze kurya umubiri uhita ushaka kuruhuka. Nabyo ni ibintu bituruka mu bwana. Reka dukomeze rero n'impamvu z'ibikomere zituma abantu bakomeza gushishikazwa n'amabere kugera no mu masaziro. Tumaze kubona ko ari ibintu bifite umuzimu bwana ariko binafite umuzimu gucikiriza ibere imburagihe. Impamvu ngo mu bihugu bigira abagore bakunze gucutsa abana babo hakirikare. Ibyo bihugu bikunze kugira umubare munini w'abantu banywa itabi. No mu bihugu bikunze kubamo abagore badakunda konsa abana babo mu buryo bwuzuye. Murabizi ko hari abagore babyanga ngo amabere yabatagwa. Ibyo bihugu nabyo bikunze kugira umubare munini w'abantu banywa itabi. Ibyo byose biterwa na bya bikomere byo mu bwana nababwiraga haruguru. Nkunze kubaha ingero ku bantu bibera mu mashyamba babandi bitwa abasangwa butaka cyangwa se aba primitives. Nubwoko bw'abantu bukiberaho nko mu myaka 5000 ishize. Usanga abagore babo abakobwa babo batajya bambara ibikingira amabere. Nta muntu muri bo ubushishikajwe n'amabere. Impamvu ubushakashatsi bugaragaza nuko abagore babo bonsa abana kugeza ku myaka 7-8 yewe n'10 haraba bacyonka. Umwana aronka kugeza ubwo we avuga ati reka reka ibere ndarihaze. Usanga rero bo badashishikazwa n'amabere kuko baba barayonse bihagije bakikura. Nta bikomere byo kuyacikiriza imbura gihe bagira. Niyo mpamvu rero usanga badashishikajwe no kunywa itabi cyane. Kera kitabi twabonye ko ari gisimbura kibere. Uri umwana wonsa akageza ku myaka 10 cyonka akagera ubwo ibera rirambirwa. Niyo akuze rero ntirikomeza rwose kumushishikaza. Impamvu rero mu mico yacu yingi y'amajyambere abantu bakomeza gushishikazwa n'amabere kugera no mu masaziro biterwa nuko uko iterambere ryagiye riza abagore bagiye bahuga cyane kubera imirimo itandukanye. Umwanya wo konsa uba muke ndetse n'igihe cyo konsa kigenda kigabanuka cyane kugeza ubwo hari n'abanga konsa ku bushake ngo bitangize imiterere y'imibiri yabo. Ibyo bikomere rero nibyo bikururuka ku mwana kugeza ku rwego ashaka ikimusimburira ibere aricyo twabonye haruguru. Ndetse kuko amatsiko ku mabere atashize icyo gikomere nacyo agakomeza kukigendana. Niyo mpamvu habonye amabere hose ashiduka. Ni ibikomere byo mu bwana. Ibi ngibi uzabibonera mu bahanzi, abashushanyi. Usanga badatana no gushushanya amabere. Nicyo kintu kibahora mu bwonko. Uzabibonera mu baririmbyi. Indirimbo nyinshi ziba ziganjemo abantu bagaragaza amabere. Zikaba ari nazo zikurura abantu benshi. No muri sinema. Nyuma rero abagore banabyifashije nk'intwaro yo kwigarurira abagabo. Kuba abantu bashishikazwa n'amabere cyane byabereye intwari ikomeye umugore yakoresheje kugira ngo yigaranzure umugabo. Bivuze ngo mu bwana umwana yumve kumunyenga wibereho gato ariko ahita rikurugwaho imburagihe adahaza uwo munyenga. Icyo gikomere kizamukurikirane mpaka mu masaziro. Azahora ashishikajwe n'amabere y'igitsina gore ubuziraherezo. Ufite ibere rero ararikoresha nk'intwaro yo kukugenzura kuko ni igikomere ufite kuva mu butoya. Muri isi twiterambere usanga ikintu cyitwa amabere ari ikintu rwose cyatwaye benshi uruhu n'uruhande cyabaye ikiyobyabwenge. Si no ku bagabo gusa burya n'abagore nabo bakururwa n'amabere ya bagenzi babo. Kimwe n'uko bakururwa n'ibituza by'abagabo nabyo bifitanye isano mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ibi nabyo umuntu yazabigarukaho ariko impamvu ni nk'iriya nababwiraga haruguru. Ngayo nguko rero iyo niyo mpamvu nyamukuru umuntu kugeza no mu masaziro aba gikururwa n'amabere. Nizere ko wambajije kuri iyi ngingo hari ikintu cyumvikana bashije gukuramo. Nyuma rero y'iki kiganiro nabasabye ko muzajya munyemerera noneho ngatumikira n'abantu mye. Abo ngabo ni abamenye ko roho y'ubucuruzi ari kunezeza abantu. Abantu bakubaka ubucuruzi bwabo.
kandi burya ntabwo ari ikibazo cy'ibyo ukora ahubwo ni ikibazo cy'abazi ibyo ukora. Nabwiye ko umuntu utinya kwamamaza ngo adahomba ameze nk'umuntu uhagarika urushinge rw'isaha agira ngo akerereze igihe. Turi mu isi isaba kwihuta cyane mu gufata umwanzuro ishaka kurenga urwego rero rwo gukorera amafaranga ubwo amafaranga yibwo yakagukorera. Iturufu ya mbere ukoresha no kumenyekanisha ibyo ukora. Bamwe rero mu bamenye iryo banga nzajya ntambutsa ubutumwa bwabo hano mu nzu y'ibitabo. Wa mbere rero wamenye roho y'ubucuruzi ni UHDSS. Ndakubwira ngo ubumenyi niyo ntwaro ushobora gukoresha uhindura isi. Ni nayo ntwaro wakoresha wihindura ubwawe. Ubumenyi nicyo kintu kitagira icyo kiba kabone nubwo ubukungu bw'isi bwose bugahungabana. UHDSS rero yo yihebeye ubumenyi. Ariko UHDSS ifasha abantu kwiyungura ubumenyi mu mahanga. Umagambo arambuye ni Universal High Definition Solution Services. Bashobora gufasha kwiyungura ubumenyi rero mu mahanga. Bagufitiye scholarship, hari partial scholarship muri Canada. Ni scholarship y'igice no kuvuga 50% aho umuntu asigara yishyura amadolari 500 y'amanyakanada. No kuvuga angana na miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka mu masomo nka business, IT, medical course muri undergraduate na postgraduate. Certificate y'icyongereza ntabwo ari ngombwa kubiza hano mu Rwanda. Hanyuma bashaka gukomeza high school muri Canada nabo bashyizwe igorora kuko babafasha no kugirana n'umubyeyi mu gihe umwana ari munsi y'imyaka 18. Babandi b'ibimene babandi babahanga bagira amanota 73 kuri 73 bafite full scholarship ariya muri Chypre. Abashaka kwiga muri Turkey naho bafite ibigo byishyura amadolari 500 ku mwaka ariko kwiga mu gitakishi. Hanyuma abashaka kwiga bisanzwe babafasha kwiga mu bihugu birenga 35 ku isi hose harimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ubwongereza, Espagne, Malta, Burusiya, Polande, Malaysia na Australia n'ahandi hatandukanye. Abanyeshuri babo kandi babafasha muri serivisi zindi zirimo ubujyanama, zirimo ibijyanye na admission guidance, ibijyanye na visa, ibijyanye n'iby'indege, ibijyanye naho kuba. Ku bindi bisobanuro wasura urubuga rwabo rwa interineti ni www.uhdss.com ukareba n'abanyeshuri bagiye bafasha. Ikindi ushobora no kubahamagara kuri nimero ya telefoni ni 0783 87 51 33. Nayisubiramo 0783 87 51 33. Ku busobanuro burambuye mwanabasura kuri ofisi yabo bakorera hariya kwa Rubangura muri etaje ya kabiri umuryango wa 203. Burya biba byiza niyo hageze ukabasha kuganira nabo imbona nkubone.